Ibihe byiza kuri wowe wabashije gukora subscribe kuri Sano Empire, nawe utari wabasha kubikora ariko ukagiye kubikora, nawe bikugendekere gutyo. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba warasize support yawe ya subscribe kuri Sano Empire. Imana ibiguhera umugisha. Abasanzwe bamenyera Sano Empire, tubagezaho amakuru agiye atandukanye. Ni kuri uno munsi rero twanyarukiye mu mujyi wa Dubai, tukaba tugiye kubazanira ibiri kugenda bivugwa kuri uno mujyi. Ariko icyo nakubwira cyo kuri uno mujyi ni uko uyu mujyi ari umujyi w'ibitangaza bitewe n'ibikorwa remezo bigiye biwuzuyemo, haba ku mihanda, imyubakire ndetse n'ibiyaga bigiye bitandukanye, ariko byose bihuriyeho yuko byose ibiri muri uno mujyi ari ibihangano. Nk'uko muri kubireba imbere yanyu, ni umujyi ushushanyije neza kandi usa neza, ukeye. Nk'aha ngaha muri kureba ni mu ijoro. Uyu mujyi wubatswe na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, ndetse ukaba ufite n'ibikorwa remezo bigiye bitandukanye, nk'aho inzu ya mbere ndende ku isi iri mu mujyi wa Dubai, ndetse Dubai ikaba ariyo uwo n'umujyi wa mbere ufite abantu benshi bakize. Bisobanuye yuko uyu mujyi wa Dubai ukize cyane bitewe n'uko Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu arizo zawushinze ku bufatanye bwabo bombi. Uyu mujyi ukize ku kijyanye na peteroli ndetse no gucukura ibindi binyabutabire bigiye bitandukanye hariya mu gihugu cy'Abarabu rwose, ari wo Dubai, ndetse ukaba ukize mu bice bijyanye n'ubukungu bw'ubucuruzi. Nk'uko muri kubireba imbere yanyu, polisi nayo ziba zibahabaye, ariko igitangaza kuri no polisi ya Dubai ni uko ikoresha ibinyabiziga bihenze kurenza ibindi byose bipolisi bya hano muri ino si y'Imana. Nk'uko muri kubireba imbere yanyu, murabona nk'iyi modoka ni imodoka rwose ya Brabus imeze neza cyane, kuko bavuga yuko rwose iyi polisi ku isi ariyo polisi yonyine y'igihugu ishobora kuba igendera mu modoka zihenze. Ibyo tugiye kuba twagarukaho rero kuri Dubai, naho rwose abantu, nyuma y'uko abantu benshi bakomeje kugenda bagaragaza yuko bari gushaka kujya mu mujyi wa Dubai, ikibajyanyeyo rimwe na rimwe bagerayo bagasanga byarahindutse, siko bikimeze, ahubwo ugasanga bagiye gukoreshwa akazi k'ubucakara, ndetse abandi bagakoreshwa imirimo y'uburaya kandi itabishyurirwa, ahubwo yishyurwa n'abandi, bagashaka gutaha bakaba babibura. Ibyo ngibyo rero byakomeje kugenda bicicikana, ndetse abantu bagenda babiganiraho ibintu bigiye bitandukanye, abandi nabo batangira kwiyemerera yuko iyo bagezeyo rwose bakorera amafaranga, ariko abandi nabo bakagenda bagaragaza yuko rwose atari ko bimeze, ahubwo umujyi wa Dubai usa neza, ukeye kandi wuje umutekano. Ibyo ngibyo byose ntabwo ari byo rero tugiye kuba twagarukaho, ahubwo icyo tugiye kuba twagarukaho ni uko uno mujyi wa Dubai hakorerwamo uburaya buri ku rundi rwego mwuka byaramwe, bitewe n'uko kandi uru rwego rw'uburaya bukoreshwa mu gihugu cya Dubai, nuko n'ubundi Dubai, nk'uko mubizi, igenzurwa n'Abisilamu, bitewe n'uko iyi Dubai ni umujyi w'Abarabu, bitewe n'uko rwose abayobozi bose hafi ya bose ari Abasilamu. Murabizi yuko ibintu bijyanye n'ubusambanyi muri Isilamu bidakunze kuba habarizwa, ariko n'ubundi nubwo bimeze gutyo mu mujyi wa Dubai bigakorwa, ariko polisi nayo ntago iba iryamiye, ihora iryamiye amajanja, bitewe n'uko buri gakorwa ako ariko kose ushobora kuba wakora mu mujyi wa Dubai kerekana yuko rwose uri umusambanyi, birangira wisanze mu bihome. Reka rero mbere y'uko dukomeza kugenda tugaruka ku bintu biri kugenda bivugwa kuri uno mujyi wa Dubai, nkundira wowe utari wabasha gukora subscribe ukore subscribe n'iyo nzogera notification, nurangiza ukande like, unasharinge kugira ngo izi video zigiye zitandukanye zigiye gukomeza kuba zaza zitazajya zigucika. Iyi Dubai murabizi yuko abana b'abakobwa benshi bakunze kugenda bavuga ngo bamwe barajya muri ba Omani, abandi bakajya bavuga ngo barajya muri Dubai, abandi bakajya mu bindi bihugu bigiye bitandukanye biteye imbere. Ariko icyaje kugaragara cyo ni uko aba bajyana babashuka, bababwira yuko bagiye kubabonera imirimo, burya atari ko bose baba bari kuvugisha ukuri. Bamwe 90% uba usanga bari kubabeshya kugira ngo babashe kubihera amafaranga, aho bajya n'ubundi bakafata ayandi. Ibyo byose bituma rwose Dubai iri gukekwa yuko ishobora kuba ari igihugu cya mbere gishobora kuba gifite icuruzwa ry'abantu bari ku rwego rwo hejuru. Ngayo nguko rero, wowe utari wabasha gukora subscribe, reka ngushishikarize gukora subscribe, ukande no kuri iyo nzogera notification, kugira ngo tuzajye duhora twihurira mu nkuru Tennis Sky cyangwa Sano Empire igenda ibagezaho umunsi ku munsi. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba warashyize support yawe ya subscribe kuri Sano Empire. Imana ikomeze kugufasha muri byose, ndetse Imana ikomeze kuguha umugisha. Ngibyo rero ibyo twagarukagaho kuri uno munsi kuri Dubai, umujyi ukunzwe n'abatari bakeya, uri mu nzozi za benshi kuhajya kuhatemberera, bitewe n'uko ubuzima bwaho bunahenze cyane kurenza ahandi hose ku isi. Murabizi yuko n'iriya nyubako ifitemo ndetse ibyumba bigiye bitandukanye, ndetse n'amaresitora akomeye ahenze.